Muraho ndabasuhuje none Yesu nashimwe kandi Yesu nahimbazwe. Karibu kuri Women in God's Ministry channel, karibu mu ijambo ry'Imana. Nk'uko mubizi channel yacu yitwa umugore mu murimo w'Imana, igambiriye gukora umurimo w'Imana. Ikaze rero abagore, abakobwa, abapapa ndetse abana batoya, abantu mubasha mwese kureba iri jambo. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi tugiye gusomana ijambo ry'Imana turi buze gusanga mu Befeso, ni ibice bitandatu. Rero reka tubanze dusenge ubundi tubone kurisangira. Mana nziza, Imana ituye ahera, Imana ituye ahirengereye, uri Imana yo kwizerwa kandi uri Imana yo kubahwa. Duciye bugufi imbere yawe, icyubahiro n'amashimwe bibi byawe. Tugushimiye umwanya mwiza uduhaye kugira ngo twumve ijambo ryawe. Mwami Imana, ibyo wadusigiye kugira ngo tujye turisoma, tumenye uko dukwiriye kugenda n'uko dukwiriye kugenza. Kuko Uwiteka Nyiringabo Imana tutarifite ntabwo twasobanukirwa, kandi Yesu yaravuze ngo muzamenye ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. Ukuri rero ni ijambo ryawe, ujye uduha kuryumva ndetse no kuryumvira, ujye uduha kurikunda no kuritega amatwi. Ni mu izina ryawe Yesu mbisabye nizeye, amen. Abakunzi ba Women in God's Ministry, iri jambo ni ijambo rifite umutwe w'amagambo uvuga ngo uburyo bwo gutwara intwaro z'Imana. Ibisigaye mukomere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwese inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Kandi ikigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. 17 Mwakire agakiza kabe ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugume rwose kuba maso, musabire abera bose, kandi nanjye musabire mpabwe kuvuga nshize amanga uko mbumbuye akanwa, kugira ngo menyeshe abantu ubwiru bw'ubutumwa bwiza, aribwo mbere intumwa yabwo, kandi mbohesherejwe umunyururu mvuge ibyabwo nshize amanga nk'uko binkwiriye. Reka turekerere ahangaha ku murongo wa 20. Twahereye ku murongo wa 10 dusoreje kuri 20. Imana ibahe umugisha. Iri jambo numva atari ubwa mbere ngiye kurivugaho, ariko birashoboka ko wowe bwaba ari ubwa mbere uribonye kuri iyi channel. Rero hari impamvu riba rigarutse, nuko hari ikintu Imana iba ishaka kongera kutwibutsa. Reka kwiga ni uguhozaho, twebwe abana b'abantu ubwonko bwacu bwibagirwa vuba, niyo mpamvu tuba tugomba guhozaho. Riratubwiye rero ngo uburyo bwo gutwara intwaro z'Imana, uburyo bwiza dukwiriye gutwara izi ntwaro z'Imana. Intwaro z'Imana nk'uko babitubwiye, twagiye tuzumvamo, ndetse n'impamvu dukwiriye kuzitwara twagiye tuzumva. Impamvu dukwiriye gutwara izi ntwaro z'Imana cyangwa se dukwiriye kuzigendana no kuzigira mu buzima bwacu bwa buri munsi, ni ukubera yuko turi mu isi, ngo isi y'umwijima. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Iyo niyo mpamvu ya mbere, ni ukugira ngo duhagarare dushikamye kandi dukomeye, tudatsindwa n'uburiganya bwa Satani. Udafite izi ntwaro uburiganya bwagutsinda. Niyo mpamvu umwuka w'Imana ugiye kutwibutsa gutwara izi ntwaro, ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri. Ntabwo dukirana n'ibintu tureba, ahubwo ibintu dukirana nabyo n'ibintu duhanganye nabyo, ni ibintu amaso yacu y'umubiri adashobora kubona. Niyo mpamvu batubwiye gutwara izi ntwaro kugira ngo tubashe gutsinda ibyo amaso yacu atareba, ariko dufite izi ntwaro tubasha kunesha. Nuko rero mutware izo ntwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi. Umunsi mubi w'umuntu ujya ugera. Hari igihe unyura mu bihe byiza, ariko hakaba n'igihe kigera ugahura n'umunsi mubi. Imana iduha imbaraga, kandi umunsi mubi nujya uza, ujye usanga twambaye intwaro zose z'Imana, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Nyuma y'uwo munsi mubi uhagarara udatsinzwe. Nicyo cyifuzo cy'umukristo, nuko atatsindwa n'ibitero, nuko atatsindwa n'intambara, nuko yazarangiza urugendo rwe amahoro.
ngo kandi muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri. Iyo niyo ntwaro ya mbere, ukuri ni intwaro ya mbere mu bwami bw'Imana, kuko Imana ni nyakuri, yanga ikinyoma ndetse yanga n'abanyabinyoma. Ngo mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Gukiranuka ni intwaro ya kabiri mu bwami bw'Imana. Gukiranuka kuri buri kimwe cyose, igitoya ndetse n'ikinini. Gukiranuka niho hazamo kwa kwirinda bya byaha by'amoko yose tuzi. Hari ibyo abantu batondora, ariko burya hari n'ibyo Umwuka Wera ajya akongorera iyo umaze gukizwa, akakubwira ngo ntabwo ari uko nguko abana b'ubwami bw'Imana bagenza. Iki ni icyaha. Ikindi cyongeyeho ngo mu kwese inkweto arizo butumwa bwiza. Uko ubwiriza abandi ubutumwa bwiza, burya ni inkweto z'agakiza, nayo ni intwaro mu bwami bw'Imana utwaye. Ubwo butumwa bwiza bw'amahoro bwiteguza bene data kuzasanganira umukiza wacu, kandi ikigeretse kuri ibyo byose butware kwizera nk'ingabo. Muri byose rero wongereho no kwizera. Ijambo ry'Imana rigiye ritubwira ngo hahirwa uwizera yuko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Utizera rero n'ibyo wabwiwe n'Umwami Imana, umva nta guhirwa, biragoye ko byasohora. Mugire kwizera, kuko kwizera nayo ari intwaro ikomeye mu bwami bw'Imana, ndetse ngo ni intwaro imeze nk'ingabo, kubera yuko ni ingabo ishobora kugufasha kuzimya imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Atujugunyaho imyambi yaka umuriro agambiriye kudutandukanya n'Imana yacu. Rero niyo mpamvu dutware kwizera. Iyo aje agasanga ufite kwizera, kuvuga ngo ya Imana yanjye ikivuga kuri njye ni icyiza, ntabwo ari ikibi, wa muriro we urazima, usubirayo ubusa, kubera ko asanga ufite ingabo ikurinda, ariko kwizera. Mwakira agakiza kabe ingofero, kandi ka gakiza kawe wafashe ko kumenya Yesu ndetse no kumwemera ngo akubere umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, kakubera ingofero cyangwa se ribe nk'ikamba wambaye ku mutwe, uhora ubimenya neza yuko Yesu wamuragije ubuzima bwawe ari we mwami ukugenga. Ugerageze kuba ari we ukorera, ntumubangikanye n'ibindi. Ngo mwakire n'inkota y'umwuka, ari ryo jambo ry'Imana. Mwakire inkota y'umwuka, ari ryo jambo ry'Imana. Nanjye niyo nari mbazaniye kuri uyu munsi. Inkota y'umwuka ni ryo jambo ry'Imana, ni ubutumwa dusoma, ni ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya iwawe cyangwa se muri telefone yawe. Jya ugerageza buri munsi gufata kuri iyi nkota, kubera ko wa munsi mubi ntabwo uzi igihe uzazira. Rero kugira ngo uzahagarare udatsinzwe, urangize urugamba rwawe amahoro, nuko uba ufite n'iyi nkota. Umusirikare udafite inkota biragoye ko yanesha, ariko ufite inkota y'Imana, nta ngabo y'ubwami bw'umwijima yagutera ubwoba. Ndabakunda rero muri inshuti z'akadasohoka, cyane cyane bantu muba murebye ikiganiro mukakirangiza. Ubu nibwo butumwa nari mfite kuri uyu munsi. Imana ibahe umugisha, kandi Imana ikomeze kubashyigikira no kuba mu ruhande rwanyu. Imana iduhe kwamuriza intwaro zose zo mu bwami bw'Imana. Tuzabonana mu ijambo ry'Imana ry'ubutaha. Niba ari ubwa mbere, ukorere subscribe, ukorere like, kandi niba nawe dusanganywe hari ukuntu wagiye ugira igitekerezo turimo kuvuga iyi jambo, ucyandike muri komenti ukidusangize. Tuzabonana ubutaha. Bye.